manje shume manje lokho ngikumena ngomwezi mathathu kandi bona ebo kushuma kuba bashitsi ngiyenda takapa bana bana bashitsi bose bayika abari wapi ukenda ki twabanye muri Kenya manje ngokwaga twari dukora na processes zose abo twakoranye bose tubaje kuba mwaraje rero namwe imana yabicumi n'abantu mbonye bashasha n'abakumbuye databwira no muri dayitona arena no muri ibiza cyane twabitumiye yarabigenje imana ibamukishe n'abantu ba hano rero bakorera hanze yakaboneka namwe tubahaye ikaze ngiye kuganira ijambo bari mwe hano ibyo bazanye byahindutse ibyapa byanditse ku ikaratasi byahindutse bisemo kumureka sinzi rero umwanya ndi butware imbaraga muri iri jambo n'imbaraga ngufi turawurebera kubera ko ntiyaguha ahari ubwirije ikintu nibwo bwishorerwa cyane uko ndyaga rero biratuma bishorerwa cyane niko umwuka aza kuvuga rero imana yabarinze natwe ikatwenge yaratumye umuyinga hari ibintu byinshi kandi mu bintu byinshi niho kwigira imbaraga z'imana burya no gutamira umutsi mukawumira nushaka kuzaza ushima imana igufashije amen kubera ko hari agusuza kuwumira kandi bafite inzara bafite n'akanwa n'amenyo ariko ndibakunda kubera ko imana itabahaye izo mbaraga zo kuko abandi rero bawumira ukabakora ukabawubabwiramo burya ibintu byose by'ubuzima bwacu ni umwuka uza ugahita ubibona wumvise felix avuga ngo buri munsi ndabaye intumwa y'imana indi minsi se mba ndiyiga naho mba ndi na nyabigondo n'abana mba ndi mu mbaraga z'imana amina ntabwo imbaraga z'imana zishakira hano ku batuye imbaraga z'imana zishaka mu buzima bwo mu ibanga ijambo rero twaganiriye gushize nibyo nashakaga gukomezaho twakwaganiriye ibice bitatu by'itorero igice cya mbere cyari itorero ku giti cyawe ijambo pawulo yanditse aravuga ngo imibiri yacu ni ingingo za kirisitu kandi ngo ni insengero z'umwuka wera uba muri mwe ahandi aravuga ngo ntimugomba kwikoresha ibyirari byanyu tuvuga itorero rya kabiri ari ryo torero umuryango wawe ari umubana mu nzu mwana kuko mugomba kuba mufite worship service mu nzu atari ugutegereza n'iyinga ko duhura hano yuko korona ishobora kuba bagafungwa cyangwa bakabizina impamvu zitandukanye no muri korona rero ntabwo tugabanukirwa kubera ko tutari gusengana yuko imana dusenga ibana natwe ariho hose kandi tuyizera ibihe byose amina itorero rya gatatu rero twavuze ko ari iringiri duteranye mu buryo kandi ninababwiye ko ari ryo rya nyuma muri ayo matorero atatu itorero rya mbere twagereranyije itorero n'igiti buri iyi giti tubona igice cyo hejuru iki gihimba tukabona amashami tukabona amababi tukabona n'igihe kirabije tukabona n'imbuto ariko ntabwo ari hari igiti gikomereye ahubwo igiti gikomereye mu butaka yuko niyo bacika igice cyo hejuru nanone cya gice kindi kubera ko kigifite ubuzima
ubuzima ukomeye bwo mu ibanga hatagaragara kizacongera kandi kigashuka. Amen. Yoba ari uko yavuze ari abantu nubwo igiti cyatemwe ngo kizacongera kandi kikagira gute kigashumuka ngo ndetse kikagira n'amashami y'ibitontomo yuko ahari ubuzima haba harasigara. Igiti rero kwa cyubakitse buriya kigira umuzi umwe principal, uwo muzi uzuba muremure ukamanuka cyane ukajya kure, uwo muzi niwo uzubasha kuvomera igiti ugafata amazi kure n'igihe cy'izuba ukakigaburira igiti kigahora gifite ubuzima. Na cya gihe tubona ngo umuntu azarumbye, uwo muzi aho uri uba ufite imbaraga zo kurwanya igiti. Amina. Icyo giti rero uwo muzi twavuga ko ari ubuzima bw'umuntu iryo ni ryo torero rya mbere kandi rikomeye rifite imbaraga ni wowe. Yuko kwizera Imana ntikuba mu bwinshi, yuko twavugana ngo turizeye ariko hirya yo kuvuganaje nabo ko twizeye hakaba yandi makuru ahinyuze ibyo tuvuga ko twizeye. Kandi kwizera si ukubivuga ahubwo kwizera ni ubuzima bw'iminsi yose. Igice cya kabiri nacyo ni itorero ry'umuntu. Nababwira ko kimeze nk'imizi y'igiti, imizi kuri iyi giti kigira iyindi mizi iba hafi minini zibasha gutambika impande zose ikabasha kugira udushami twinshi. Nibyo nababwira ko itorero ry'umuntu kandi iyo mizi niyo izibasha guhereza igiti kugira sitabiriti mu gihe cy'umuyaga mwinshi n'ibihuha. Icyo giti kikibasha kubera ko iyo mizi uko igenda gutya niko ifasha cyane mu butaka. Itorero rya nyuma rero iri duteranyemo ni kino gice cyo hejuru kiza kigaragara. Tubona abantu ko bavuze ku ndimi, ko bavugije, ko basenze, ko baririmbye mu muriro wacu w'umuriro. Muza mu mutwe waka n'akazi rimwe. Umuriro uza kubona mu mutwe akazi rimwe. Uza waka na kane mu makaka. Uza waka na gatatu mu miryango yawe. Uza waka na kane mu mufuka cyangwa mu mufuka. Kino kubera ko kishimye kubera ubuzima butagaragara nicyo kiza kiboneka cyarashishe abantu bakakibona bakacyugama mu izuba bakagikunda bakagishima. Ariko buri utamye igifite umuntu wariye ko kino cyose gihita kigira gute gihita cyuma. Iyo buriya buzima rero bwiri mu mutima w'umuntu no mu muryango w'umuntu budahari tatorero riba riri hano. Amen. Iki rero kigira umumaro kigaragara ko ari cyiza mu gihe buriya buzima bwose ari buzima yeza w'icyubahiro. Amen. Kubera mu ijambo rivuga ngo kubona gatameze nk'ikigaragaza bira mugenzi wawe umugoroba umwemerera wabona gatameze tuwiteguye gusoma somere mu gitabo cy'abami ba mbere igice cumi n'umunani umurongo wa mirongo ine kagaragaza ku murongo wa mirongo ine na gatandatu. Umusomyi mwiza wa bibiliya ijambo ry'imana aza afate mikorofone asomere abumbatize. Ah, está mandando uma foto.
kwica abahanuzi b'Abaali. Nuko Eliya arababwira ati, mufate abahanuzi ba Baali Eliya arababwira ngo mufate abahanuzi bose ba Baali bari hano ku musozi wa Karumeli, ntihagire n'umwe ugira gute usimbuka. Uyu mugoroba ba Baali ariko mu mutima ubafate, ntihagire n'umwe usimbuka. Eliya arabamanukana abagejeje ku kagezi k'Ishoni abicirana. Eliya arabafata arabajana bose uko banganaga bageza ku kagezi k'Ishoni abicira. Maze Eliya abwira Ahabu ati, haguruka ufungure kuko numva haza kugwa imvura y'impangukano. Eliya abwira Ahabu ati, haguruka ufungure kuko ndi kumva ko haza kugwa imvura y'impangukano. Icyo gihe muri Isiraheli hari amaze imyaka itatu n'amezi atandatu batabona imvura atandatu. Nuko Ahabu arazamuka ajya gufungura. Eliya nawe arazamuka ajya ku mpinga y'umusozi w'Ikarumeli yicara hasi yubitswe mu maguru. Eliya nawe arizamukira ajya mu irango rya Karumeli aricara akubita umutwe mu maguru. Abwira umugaragu we ati, zamuka witegereze ku nyanja. Zamuka undebere ku nyanja. Arazamuka aritegereza aragaruka aravuga ati, ntacyo mbonye. Abwira shebuja, aramubwira ngo nta kintu mbonye. Amubwira gusubirayo akira karindwi. Arabubwira ngo usubireyo, ageza inshuro zirindwi amubwira ngo subirayo akaza akavuga ngo nta kintu, ageza ku nshuro ya karindwi. Ageze ubwa karindwi aravuga ati, dore mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja. Ageze ubwa karindwi aravuga ati, mbonye igicu gito kingana n'ikiganza kiri ku nyanja. Eliya aramubwira ati, genda ubwire Ahabu uti, itegura igare ryawe umanuke imvura itakubuza. Eliya amenya ko imvura igiye kugwa, aramubwira ngo genda ubwire Ahabu yitegura igare rye yiruke yuko imvura igiye kugwa nonaha. Hashize umwanya muto ijuru ririmbiriza ryuzuye n'umuyaga, hagwa imvura ya rukokoma. Hashize umwanya muto ijuru ririhinduriza ryuzura ibicu n'umuyaga, muri uwo mwanya hagwa imvura ya rukokoma. Nuko Ahabu yurira igare rye ajya i Yezereli. Imbaraga z'Uwiteka zijya kuri Eliya, aracebura arirukanka. Nawe aracebura arirukanka. Ariruka atanga Ahabu ku irembo. Dukurikira Imana amashimwe. Hari indirimbo naririmbye ubushize n'ibyo ndimo nkaririmba no muri uko yarangiye kabisa. Sizahwema kwamamaza uwo wandinda Gracias.
mushire kavana kazi rimwe zobone imasha zose kazi izo mfite zirampasha tana amahoro yacu rero ntabwo ashingiye kuri bino bigaragara kigunda zishinga kandi ugomba kwishyira ku kuri umutima wawe twirinde Eliya bibiliya iyo imuvuga ntabwo izivuga ibintu byinshi Eliya zayanduka muri bibiliya bakavuga ngo Eliya witishuka kera akaboneka mu kazi k'ubuhanuzi aho akora ibitangaza kandi ukumira akora igikoni kibazo bavuga se ntibaza bavuga nyina gusa bazavuga umuhana w'imana se ndavuga undi iyo bavuga umuntu muri bibiliya bakavuga na se kubera baba bamuvuze neza ariko Eliya iyo yanditse gutya azaboneka kera mu mukobwa avuga ibintu by'imana akumva impyisi n'abami ariko tuberekane iwabo neza bafite bamubyaye bakavuga gusa ngo Eliya bahe witishuka igihe cya Eliya rero imana imuha gusa gukorera imana muri icyo gihe Isiraheli yari ifite umwami witwa Ahabu yari yarashaka umunyamahangakazi amaze kumushaka umunyamahangakazi yigisha Ahabu gusenga imana z'iwabo z'ibigirwamana Ahabu arazemera areka imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo imana ya Dawidi sekuruza afata imana y'iwabo kwa basekuru burya birashoboka ko kwa basekuru kuko baba bongera ifu iwanze no mu muryango bazaga ibijyanye n'ibindi ariko bijyanye no kwizera barabimenya ushobora
ntegeke ja kageze kereti nzoza tumwe bikona bikugwe muri yo mutima n'inyama kandi ngusofuma masi kwakageze eneba agenda arahibera tatu kigira mego ntazanya mujo kimusize iriya mu gatanu mu mirembe no mwiposo nizo zitazisigara mu isoko zikageza urindi posho ryayo ku magufa yasigaye harya bawuci b'abantu ariko kubera imbaraga z'imana nyamujongo nazo zigira disipurine zimaze kugira disipurine zikaza zizana inyama zihawe zikagemurira eliya zitazibojeje zikamaze zishisa kurya zakazihaa eliya akarya akongera akanywa amazi ubuzima amaze amapfa araba muri ijuru umwami atangira gushakisha eliya eliya ateje amapfa kuva cyane baramushaka barahebe ariko yari amen burya abantu bizeye imana izibanjije n'ahantu hagaragara ubwenguri kuko abanyamurenge bazamugoye ubwe ahantu habona imana niyo yafashe kose ijakumushya kwa farawo kandi farawo arimo wabwira gute wawe icyo ukinjira za isiraheli arahaba arakomera aza kubitangaza asenya n'ubwami bwa farawo bari bufite ubusanzwe muri icyo gihe mose asiga bunyeganyije ku mbaraga z'imana kandi arimo bamuzi imana iyo uyize izi gushaka kubabona kandi ntibakora amen Eliya muri icyo gihe cyo kuva arabonanye n'Ahabu bibiliya kugeza twasomye izivuga amoko yabonanye n'abantu bantu babiri ngo amaze imyaka itatu Eliya akiraho ku kagezi kamaze gukama imana itegeka ko gakama imana iramutegeka ngo nazamukaje mu mudugudu w'i Sarafati wazohasanga umugore w'umupfakazi uzamucumbikira Eliya aragenda ahunge n'aba mupfakazi aragiye aramucumbikira aramubwira ati ndashaka kucumbikira amina wa mupfakazi aramubwira ati ndagucungira agafu singaranye nakanje n'umwana wanje nitumara twipfiye ariko Eliya yasaga n'umugabo w'umuhemu yamamubwira ngo banza abarije ubanza tukakore wa mugore aremera arabikora icyo umukazi uza kubwira uza gukenera birashoboka ko tuba kigoye kandi umwuka azamushiranye na kamere kamere zituruka mu munsi akakubwira ibyayo umwuka yaturuka ibyo akakubwira ibyayo nzakurwaniramo kubera ko umubiri ufitanye isano nini kamere akaba ari iganza wa mugore wo kumva ubwo wifunze yasubira kugira ngo ute gushi ni ukubaka abandi bose baba bafite inzara kwa wa mugore bejeje kibabejeje yuko bahinze cyangwa bahafi nuko bagacumbikiye imana mwaka uruzi ko amakozi abi w'abandi ariko ku bantu bizeye imana ari amahoro amina muri isiraheli amapfa yagaze aba mu banyegiputa mu bantu bari ari amahoro marayika kurimbuzi ngo yaraje mu ijoro aca mu gihugu ngo agende ari muri fura zose za egiputa n'uburiza bose bw'amatungo ariko ngo tuyagire uwo isiraheli n'umwe kugira ngo ukorwa kuri uwo munsi muri isiraheli muri egiputa abantu bose bagize imibiri iwabo usibye gusa urubyaro rwa Aburahamu umuntu w'imana i Gosheni ngo barama amahoro yacu ntabwo tuyateze hano ku bapolisi amahoro yacu aba mu biti uwo mwana muri amerika polisi ikarinda ukaba muri apartema nziza cyangwa inzu waguze ariko ukagira pi utagira amahoro uri mu nzu yawe ufite ibintu rwose bisa naho bikenewe mu buzima ariko mu mutima atari amahoro ubutegetsi bwo ku isi butanga umutekano ariko amahoro azatangwa n'imana umuntu wa kabiri wahuye na yari yagize imyaka itatu yahuye n'umugabo witwa Obadiya yari yamara kwiyereka aramubwira ngo genda ubwire shebuja aha umubwire ngo jewe yari yari hano
Gracias.
ubuzima ikintu tugera kuvugana gito inzitizi yo gusenga kwacu inzitizi yo gutera imbere k'ubuzima kwacu akenshi bigira n'isano no kugomera Imana You'll be talking with Israel. You can't
yari isumba gusa muri icyo gihe aho abantu basabisereye bazamba bari mu bintu bidahari uzi kurakubwira umuntu ngo ashake ibintu kandi ntabwo ngerutse muri uyu myaka itatu n'amezi atandatu ishize nta mvura yahinze nta kintu na kimwe ushaka nk'uko uri we kwizera urahima kandi ukuramo imisozi iyo ari abusanga kandi twizeye imbaraga z'imana ntabwo turara ku mayeri y'abantu ntabwo tuza tureba mu bwenge bw'abantu ngo birashoboka cyangwa ngo ntibishoboka oya tuba duhanga gusa amaso imana ya aburahamu na isaka na yakobo yari yagiye acika intege aramubwira ngo ashobore kurangiza aragenda ararangiza aramubwira ngo ndakubwira ntakwitegeka Yo, cuyo lo que está aquí nada.
Ngo ndabe kwizanga za mesta bizagute zitate chute ndabo yagiye kureba
mbanu tangu somo ya Yoruba ndabara yeta abaya kwa adui wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe bila mwenzi wa mwanzo uli zira zako kutaka nao mifite moha Ugo fatu mwanya uitunga ni mwanya fatu mwanya kusengi mwanya ama kwenye mwanya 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 ya Thank you.